Iyi ni nterehunwa cyangwa se cactus opuntia niryo zina ry'ubushakashatsi ryayo. Abantu benshi cyangwa se nopal, abantu bose bakunze kuyita nopal, mu ndimi nyinshi bakunze kuyita nopal, aho uzajya hose uzasanga bayita nopal. Niba ugeze aho bayicuruza uzasanga bayita nopal, ariko twebwe tuyita nterehunwa mu rurimi rwacu. Biterwa rero n'aho iri ahantu henshi cyane. Ni ikimera abantu benshi batazi ko gifite akamaro gakomeye cyane kubera ko kigizwe n'amahwa impande zose. Rero n'imbuto zacyo usanga zuzeho amahwa ku buryo abantu benshi batazi uko ziribwa. Abantu rero nopal cyangwa se cactus opuntia nterehunwa nyine, abantu benshi bazi imbuto zayo gusa, bazi ko n'abazi ko gifite akamaro, bazi ko kiribwa, bazi ko kiribwamo imbuto gusa, nyamara amababi n'indabo byabyo byose biraribwa. N'abashuhuje mbaye ikaze kandi nanone muri iyi video aho ngiye kubasobanurira uyu munsi ikimera bita nopal cyangwa se nterehunwa. Hari abantu bahita bibuka imbuto zayo zitukura cyangwa se z'umuhondo, abantu nibyo bahita bamenya. Abandi bo bayizi nk'igiti cya cactus kiriho amahwa menshi cyane n'imbuto zacyo zuzuyeho amahwa menshi cyane. Ariko ikintu abantu benshi batamenye cyangwa se batamenya nuko nopal cyangwa se nterehunwa ari ikimera mu bimera bifite ibice byinshi biribwa. Abantu benshi mu bayizi bazi gusa ko imbuto zayo ziribwa, nyamara amababi yayo, indabo zayo ndetse yewe rimwe na rimwe n'imizi yayo byose byagiye bikoreshwa n'abantu mu binyejana byinshi. Uyu munsi tugiye kureba buri gice, tugenda babwira buri gice cya nterehunwa cyangwa se nopal ukwacyo, uko bikigize, uko gikoreshwa, igihe gikoreshwa, igihe mbese gikoreshwa ari kibisi cyangwa se cyumishijwe, n'abantu bagomba kucyitondera kugikoresha cyangwa se bakakireka kugikoresha ditu. Duhere ku cya mbere. Ni video igizwe n'ibice 4 ariko bitari birebire. Iyi video ntabwo iza kuba ndende, ngerageza kugenda bihina ndabivuga mu ncamake, ntabwo mbirambura cyane. Mbere ya byose nopal yavumbuwe ite nk'ikiribwa? Nta muntu n'umwe uzwi ko yavumbuye iki kimera cyangwa se nterehunwa cyangwa se nopal kubyita cactus opuntia nk'uko ucyita. Nta muntu n'umwe twavuga ko yavumbuye iki kimera. Abaturage ba mbere bakera cyane bayikoresheje nabo muri Amerika ya kera cyane abakurambere baho b'icyo gihe nyine muri Amerika. Babonye ko iki kimera nubwo gifite amahwa, nubwo nterehunwa ifite amahwa, imbere harimo ibice bifite amazi menshi kandi bishobora kuribwa. Mu bice by'amapfa n'ubutayu, nopal cyangwa se nterehunwa yarabafashije cyane, bibafashaga kubona amazi n'ibiribwa. Uko imyaka yagiye ishira, abantu bamenye ko iki kimera atari imbuto zacyo gusa ziribwa, ahubwo n'ibindi bice byabyo bifite akamaro gakomeye cyane. Noneho twatangiye noneho kubisobanura. Igice cya mbere duhere ku mbuto za nterehunwa cyangwa se nopal. Iki ni cyo gice kizwi cyane ko kiribwa. Imbuto za nopal zera ku mpera z'amababi yabyo, urabibona ukuntu bimeze, zikunze kuba umutuku, umuhondo, oranje cyangwa se icyatsi kibisi. Ibigize izi mbuto za nopal ni ibihe? Zirimo amazi menshi, zirimo vitamine C, zirimo fibre, zirimo potassium, magnesium, antioxidant nyinshi cyane ndetse n'ibindi bitandukanye. Bituma ibintu mbese izi mbuto zifite akamaro gakomeye cyane. Zigira amabara meza, pigment zazo zituma zigira amabara meza, zikatuma zigira amabara atandukanye, bigafasha kurinda n'umubiri uturemangingo tw'umubiri, bigafasha umubiri ku buryo butandukanye. Uko zikoreshwa noneho, zikoreshwa gute? Ahanini usanga abantu benshi batazi ko ziribwa, ugasanga benshi bavuga ngo nubwo ziribwa urya utw'imbere twonyine gusa cyangwa se uvanamo utubuto. Mbese ugasanga abantu benshi babizi ku buryo butandukanye cyangwa se bazirya ku buryo butandukanye. Reka twirebere uko zikoreshwa. Ahanini ziribwa ari mbisi. Izi mbuto ziribwa ari mbisi, zikurwaho amahwa, habaho utu tw'inyuma gutya ni uduhwa. Utu tuntu ni uduhwa ureba gutya, turiya ni uduhwa. Hari aho bazumisha, rimwe na rimwe hari aho bazumisha bagakora ifu bakajya bayikoramo icyayi.
hari n'abo bayikoresha ku buryo butandukanye, abazikoresha mu makeke, mu maji, abazikoresha muri salade, abazikoresha mu bintu byinshi bitandukanye, cyangwa se yewe bakazikoramo dessert mu buryo butandukanye. nabwo ni ryari imbuto ziba nziza kurushaho? Iyi mbuto iyo zeze neza, izi mbuto za nirungu iyo zeze neza nibwo ziba nziza cyane kurushaho. Imbuto zidahiye neza zishobora kuba zitaranaryoshye, kandi ugasanga zinafite fibre nkeya, ugasanga mbese na vitamine zitaraba nyinshi cyane muri izi mbuto iyo ziteze. Iyo kateze nk'aka ngaka urabona ntabwo keze, aka ngaka urabona wagira ngo karacyari ururabo, aka ngaka akureba gutya yego. Abagomba kuzitondera ni bande? Abantu bafite ikibazo cyo kutihanganira fibre nyinshi, abafata imiti cyangwa se abafite ikibazo cy'isukari mu maraso bagomba gufata imiti, bafata imiti igabanya isukari mu maraso bagomba nabo kubanza kugisha inama muganga, kuko fibre nyinshi cyane ziba muri izi mbuto za nirihunwa zishobora kugira uruhare runini rukomeye cyane mu gutuma ugira ibibazo by'isukari, mu kugabanya cyangwa se mu kuzamura isukari cyane. Igice cya kabiri noneho twagiye, icyo cyari igice cya mbere twavugaga, tugeze ku gice cya kabiri. Nababwiye ko iyi video igizwe n'ibice 4, ariko nza kugenda mbibabwira mu ncamake. Amababi ya nopal, iki ni cyo gice gikunze kuribwa cyane muri Mexico. Aba bantu nubwo ubona mu Rwanda tutazi ko iki kimera kiribwa, cyangwa se n'abazi ko kiribwa bakaba bazi ko kiribwa imbuto gusa. Muri Mexico bo bateye intambwe, barya imbuto zabyo, barya noneho n'amababi cyane. Amababi yacyo rero mu by'ukuri iyo bavuga kurya nopal, akenshi baba bavuga amababi yayo. Amababi yayo araribwa cyane kandi araryoha, kandi afite n'intungamubiri nyinshi cyane zitandukanye. Ibigize amababi yayo rero, amababi agizwe n'amazi arenga 85%, ni menshi, habamo fibre nyinshi, calcium nyinshi, potassium nyinshi, magnesium nyinshi, vitamine C na vitamine A. Noneho umurenda wo muri iki kimera, muri ibi bibabi by'iki kimera, uyu murenda nawo beretse, abenshi bawitiranya n'umurenda uva muri gombo, ariko uyu murenda ureba uva muri iki kimera, muri iki kibabi cya nopal cyangwa se cya nirihunwa, niwe mwinshi cyane kandi niwe ukaze cyane kurusha uba muri gombo. Bantu usanga babungira gombo, bashakisha gombo bagira gute, mukwiye no kumenya ko ibibabi bya nopal cyangwa se bya nirihunwa biribwa, ukabitera iwanyu, dore ko bitanarushya kubitera, ubundi mukajya mubikoresha igihe mubikeneye. Ushobora noneho no kuribwa ari mabisi, ndetse agatekwa gakeya, ukayiteka wenda ku mwuka ukayarya gutyo, cyangwa se ukayacisha mu mazi gashyushye gato gusa. Hari n'abayakaranga nk'imboga, ndetse hari n'abayashyira muri salade, bakayakatagura bakayashyira muri salade. Hari noneho bakayashyira mu mazi ijoro ryose, ubundi bwacyo bakanywa ya mazi. Ni meza cyane, mbese ayo mazi nayo arusha cyane gombo, kuko ibiri muri nopal cyangwa se nirihunwa hari ibigenda bisumba cyane kuri gombo. Nagiye mbibasobanurira. Nahe mababi aba meza? Amababi mato kandi mashyashya, amababi akiri mato atarakomera cyane kandi mashyashya, aba ari amababi meza cyane, niyo bakunze gukoresha. Amababi ashaje aba akomeye kandi aba afite fibre zikomeye. Mbese amababi akomeye ntabwo biba ari byiza, kuko biba byarakomeye, no kubirya biba bitoroshye, biba byarakomeye, mbese kuburya ntabwo bishoboka. Ndetse n'izi misirage cyangwa se umurenda usanga warabaye mukeya. Ni gute wabona intungamubiri nyinshi cyane muri iki kimera? Kuyateka gake cyangwa se kuyarya ari mabisi. Ni gute? Kuyateka gati cyangwa se kuyirya ari mabisi ni byiza cyane, abafite intungamubiri zose twabwiye haruguru cyuzuye. Ugomba no kwirinda kubiteka cyane, kuko intungamubiri nyinshi zipfira mu kubiteka. Ugomba kubiteka gakeya, cyangwa se ukabiteka ku mwuka, cyangwa se ukareka kubiteka ugafata utworoshye ukabitakatugura, cyangwa se ukabifata uko ubyumva ariko utabitetse cyane.
abagomba kwitondera amababi, kurya amababi ni bande? Abantu bafite icyo ni cyambere, abantu bafite igogora rikunze bakunze mbese gutumba, kumva batumbye cyane kubera fibre nyinshi, bagomba kwirinda gukoresha iki kimera. Abafite imiswi, abo ni aba kabiri, bagomba abafite imiti, abafata imiti irwanya isukari, mbese ibibazo by'isukari cyangwa se abafite imiti y'umuvuduko w'amaraso, bagomba kugisha inama muganga. Abantu wa gatatu ugomba kubyitondera niba ushaka kubirya buri munsi. Mu rugero, ugomba kubanza kugisha inama muganga n'ufite ibibazo bitandukanye. Igice cya gatatu noneho, indabo za nterehunwa cyangwa se za nopal. Iki ni cyo gice abantu bake cyane bazi ko kiribwa. Urumva abantu benshi ntabwo bazi ko izi ndabo nazo zikoreshwa. Nyamara mu bice byinshi cyane bya Mexico byamaze kumenyekana cyane, abantu benshi cyane barabikoresha kandi bakabirya buri munsi. Ni ukuvuga ibigize izi ndabo harimo flavonoid, polyphenol, vitamine C, antioxidant nyinshi cyane, imyunyungugu itandukanye nabibabwiye haruguru. Ibiri muri ibi bibabi no mu ndabyo birimo. Uko zikoreshwa, ahanini izi ndabo zirumishwa. Indabo ahanini zirumishwa nyuma zigakorwamo nk'icyayi. Hari abazongeramo mu biribwa, mu bintu bitandukanye, muri jus, muri salade, hari abazikoresha nk'inyunganiramirire mu buryo bwa gakondo. Kuki zumishwa? Kuki izi ndabo zumishwa? Kuki batazikoreshwa zitumye? Izumye zibikika neza igihe kirekire kandi byoroshye nanone gukuramo ibinyabutabire byazo mu cyayi. Kuko iyo zumishijwe uzishyira mu mazi, mu cyayi cyangwa se ahantu hose usaka, ushobora kubiteka cyangwa se ukabishyira mu isosi cyangwa mu mazi ukaza kubinywa. Kimwe n'uko wateka amazi ukabikuramo ukaza kubinywa nk'icyayi. Abandi bagomba kubyitondera ni bande? Abagomba kwitondera gukoresha izi ndabo ni bande? Abantu bagira allergie ku ndabo cyangwa se pollen. Ni abantu bakunze kugira allergie ku ndabo ni nk'indabo zose. Abandi bafite abagore batwite n'abakabiri bagomba kubanza kugisha inama muganga cyangwa se inzobere mu mbere yo gukoresha icyayi cy'indabo za nopal cyangwa se cya nterehunwa buri munsi. Noneho tugeze ku gice cya kane, ni nacyo cya nyuma, imizi ya nopal cyangwa se imizi ya nterehunwa. Iki ni cyo gice kidakunze gukoreshwa. Mu by'ukuri abantu benshi ntabwo bajya babikoresha, ntabwo bazi ko gikoreshwa. Abantu benshi ntabwo bazi ko bikoreshwa. N'abantu ngo batembere mu gukoreshwa iki kimera bakimenye kera, usanga benshi batabikoresha. Kuki gikoreshwa gake? Kuki imizi ikoreshwa gakeya? Kubera ko ibice byabyo by'ingenzi byamaze kuboneka mu mababi, mu mbuto n'indabo. Ibice byose bakeneye baba bamaze kubibona mu mababi, imbuto n'indabo. Nta muco ukomeye cyane, nta muco ukomeye cyane wo kurya imizi nk'uko bimeze ku mababi, cyangwa se kubirya, kubinywa mu mazi, kugira gute. Abantu benshi ntabwo babyitaho, ntabwo babikangukiye cyane. Ikoreshwa ry'imizi ni irihe noneho? Ko tuvuze bikoreshwa gake, abo bayikoresha gakeya ni bande? Babikoresha mu migenzi imwe n'imwe ya gakondo. Imizi yarumishwaga cyangwa se irumishwa n'abayikoresha ubu ngubu, ubundi bakayikoresha igakorwamo icyayi, cyangwa se hari n'ababishyira mu binyobwa, mu miti gakondo, babishyira mu bintu bitandukanye bitewe n'icyo bashaka kuyikoresha nyine. Abenshi bayikoresha mu miti ya gakondo, cyane cyane ababikoreshaga mu buvuzi gakondo. Ariko ubushakashatsi bwa siyanse kuri yo ni buke cyane. Ni ukuvuga siyanse yo ntabwo yabyitayeho ngo ikoreshe ubushakashatsi. Abagomba kuyirinda noneho, kwirinda gukoresha imizi ya nterehunwa cyangwa se nopal ni bande? Aba mbere ni abana bato cyane bari hasi y'imyaka 2. Aba kabiri ni abagore batwite. Aba gatatu ni abonsa. Aba kane ni abantu bafite indwara zikomeye cyane z'impyiko cyangwa se z'umwijima. Impamvu ni uko amakuru ya siyanse ku mutekano wayo kuri ibi bibazo adahagije. Nababwiye ko siyanse itigeze ikora ubushakashatsi kuri iyi mizi ngo barebe ikibazo byatera umuntu yayikoresheje. Bagomba rero kubyitondera kuri ko siyanse yo ntabwo yabigaragaje cyane. Nopal cyangwa se nterehunwa mbisi cyangwa yumye, ugomba gukoresha nopal cyangwa se nterehunwa yumye cyangwa se mbisi.
Imbuto zikunze gukoreshwa ari mbisi, amababi yakunze nayo agomba gukoreshwa ari mabisi cyangwa se agatekwa gake nk'uko nabikubwiraga haruguru. Hari n'abayumisha ugasanga bayumishije. Indabo zikunze gukoreshwa zumishijwe, imizi ikunze gukoreshwa cyane cyane yumishijwe kuko urumva n'abayikoresha ni gake cyane. Muri rusange ibice byinshi bya nopal cyangwa se bya nerehunwa bitanga intungamubiri nyinshi iyo bitatetswe cyane. Mbese nopal cyangwa se nerehunwa imeze nka gombo? Abantu benshi nibyo bakunze kwibaza. Icyo ni ikibazo abantu benshi bakunze kwibaza kuko igira umurenda mwinshi cyane. Naho kunze gukoresha gombo bagira umurenda uva muri gombo, ugasanga niyo bafashe gombo bakayiteka bakayisya igira umurenda mwinshi cyane. Na nerehunwa rero nuko. Yego, hari aho bihuriye. Natangiye gusubiza ikibazo bibazaga niba nopal imeze na gombo. Yego, hari aho bihuriye. Byombi bibamo misiraji cyangwa se umurenda nyine mu bice mbese ni umurenda ujya kumera kimwe, ariko bikungahaye kuri fibre nyinshi. Byombi bifasha igogora, ariko hari aho bitandukaniye. Kumve neza ako kantu. Gombo ni imboga zisanzwe, naho nopal ni cactus. Sinzi ukuntu nabisobanura. Gombo ni imboga zisanzwe, bikoreshwa nk'imboga zisanzwe, binarirwa nk'imboga zisanzwe. Nopal yo ni cactus, ni ikimera kiri mu bwoko bwa cactus. Gombo ikenera amazi menshi cyane kugira ngo ikure cyangwa se kugira ngo inere, naho nopal ishobora no kubaho mu butayu. Nababwiye ko nopal yafashije abantu mu butayu igihe kirekire, ibabera ibiryo, ibabera ikinyobwa kuko igira amazi menshi cyane. Naho gombo yo mu butayu rwose ntiwanayihabariza, nta nubwo wayihabona, nta nubwo wayihatekerereza. Ububobere bwa gombo cyangwa se misiraje, imirenda ya gombo uba myinshi cyane iyo idatetse. Naho nopal muri gombo uba mwinshi cyane iyo itetse, naho nopal uba mwinshi cyane iyo ikiri mbisi. Niyo mpamvu bayita gombo yo mu butayu. Iyi nerehunwa bakunze no kwita gombo yo mu butayu. Sinzi urabyumva nabasobanuriwe n'impamvu babyita gutya. Noneho tugeze ku musozo dusoza, iyo abantu bavuga nopal cyangwa se nerehunwa abenshi batekereza imbuto gusa, ariko ukuri ni uko nopal amababi yayo, imbuto ndetse imizi yayo rimwe na rimwe byose byagiye bikoreshwa mu mateka maremare kuva kera cyane, imyaka ibihumbi n'abaturage ba Amerika, ndetse ubu byakwiriye no ku isi hose batangiye kubikoresha. Buri gice gifite intungamubiri zacyo, uburyo bwacyo bwo gukoreshwa n'abantu batandukanye ku buryo ukoresha ku buryo butandukanye, ndetse n'abantu bagomba kubyitondera. Ibi byose nagenda mbibabwira. Abantu bose bagomba kumenya ko ikoreshwa kandi imeze neza kurusha gombo. Kandi ikindi ugomba kuzirikana nuko batagomba kwiribwira ko haribwe imbuto gusa, ahubwo haribwa n'ibindi bice byose bibigize. Niba hari ikintu kimwe cy'ingenzi ugomba gusigarana hano, ni uko ugomba kwibuka ko uyu munsi ugomba kuzirikana ko wamenye kandi ko nopal cyangwa se nerehunwa atari imbuto gusa. Ntabwo nerehunwa ari imbuto gusa, ugomba kumenya ko ibyo bice byose bigira akamaro. Ni igihingwa gifite ibice byinshi bitandukanye bifitiye umuntu akamaro, ariko nk'ibindi biribwa byose kigomba gukoreshwa mu rugero, kandi kigakoreshwa kigahuzwa n'indyo yuzuye, ndetse ukagikoresha hamwe n'indyo yuzuye. Voilà. Ntuzavuge ngo uzakoreshwa nopal gusa, nerehunwa gusa, kuko bambwiye ko ifite ibintu byose, ifite imyunyungugu, ifite amavitamine, ifite antioxidants, ibintu bitandukanye. Ugomba kuyikoresha kandi ugakoresha n'indyo yuzuye n'imyitozo ngororamubiri. Ibyo byose bigenda bifatikanya n'ibyo nagiye mbabwira byose, ubundi ukazaramba ukabaho imyaka ushaka yose, waba imyaka 100 ushaka 200. Ibyo byose usanga kenshi ari twe twifata nabi, ugasanga abantu bamwe bashaje, abandi ntibashaje, bityo. Voilà. Ndabashimira cyane. Nashoje video y'uyu munsi, ngushimira wowe utarakora subscribe ukaba ugiye kuyikora, ugiye kubisharinga, uduhe like niba ukunze video, mbese tumenye ko abantu benshi badukurikira kandi bafashijwe. Ujye twandikira muri comment, tubwire ikintu ushaka ko tukuzaganiraho muri video itaha. Ahasigaye jina mpenzi nisanzwe coach mu bibanire ubuzima, mbese n'imibereho myiza. Kurikira inzozi zawe, inzira niyi.